Vira ugiye nkubabarira iki ngiye nkubabarira ngiye aho kugira ngo nkubabarire mama nakwica ugapfa bakaguhamba wowe n'ubugome bwose wakoze ngiye birasa nka nkubabarira iki wanyamabiwe mama reka nkubwize ukuri nzaruhuka uko bagufunze kandi bakagufungira mu munyu bakagufungira mu kumba ka metero imwe ku buryo ubaho utanyeganyega mama ukabora uhagaze kuko ubugome wankoreye ntabwo nzigera nkubabarira n'umwana nabyaye n'umwuzukuruza azakura kwiga mu mateka uri kwigirira iki amaherezo rega igihe kizagera tugutahure tumenye ko utari umusazi uri muzima Vira mana yanjye ibi ni ibiki ubu birasaba nshaka iki Vira usugiye wanza narotaka igicucu ni wowe ndetse kuki wagaruka urumva ko ibintu ugiye kuvuga ukahita ubihindura none se ko wavuze ko ugiye kubivuga kuki wowe urubinkizeho akuruka maze yego uri mugufi ndabyemeye none se ziba tureke ibintu by'ubugufi n'ibitekerezo se n'ibigufi none se kuri ikigoryi wowe ko urugenda ko wari uri imbere wunamye kuki ugezeyo kandi iyo umuntu yagiye ari imbere niba ugomba kuvuga ibintu niba uyobora ikiganiro ariko tugezeyo uriye indimi mbona ari budufate nk'injajwa mitamo kumubwira biriya uri ikigoryi cyane ari igicucu niba wahubwo wa Marine we aho ngira impamvu rero ubivuze impamvu bivuze kandi ubwire ni n'umwanzuro wabyo mva nkubwire impamvu mbivuze buriya kirazira kugenda ukatukubitaho umuntu ijambo burakwicarira akomeye kamubwiza ukuri bahina tureke ibintu abo ni kukumva ndetse kamubwiza ukuri kuza batuvuge nkubwiye ngo urugero wenda reka mvuge ngo gakera avuze ko agiye kukwica kose yarabivuze se ngahibaza yarabivuze ngamva ukuntu ureba ukuntu yayatinze niyo ureba ukuntu nyine ureba ukuntu nyine wigaragaje kuko yarabivuze umva ikigori kandi kubura urugero guje nyine ubivuze nabwo kandi yari kutabyitwaramo none ndareba ndavuga ati tubanze ibanga tubitse reka turimubwire ryuko uriya mugore amuca inyuma urabyumva nyine nyine tumimubwire kugira ngo bizatume bashwana urumva impamvu gake ashaka kwica no kugira ngo amwice asigarane imitungo bane muri uriya mugore ariko Karina bimenye baragenda bashwane bazabura ukuntu bamwica urumva kuko amwishe kandi polisi ikaza ku iperereza gasanga yamwishe nyuma yuko bafitanye ibibazo bahita bagifunga abyumva bajya bavuga ngo mu rurimi rw'igifaransa tete vide ngende kubyumva tete vide nyine umutwe utarimo ikintu uziko ariko nawe umeze gute rero ufashe ibanga tuba twarabitse nkabere namubwiye ko sheri we nyine umugabo we aryamana n'uriya mugore ariko nkaba naravuze izina yana ryo nibanga tuba twarabitse kuba tubimubwiye rero hariya biratuma bitekerezaho bashwane iperereza urumva nyine ribe rirapfuye nyine ryo kumwica tega amatwi wumva ikintu ndi kukubwira ufashe umuriro umena mu mazi y'amashanyarazi uzi ikintu bibyara sirikwi umva ikigoryi umuriro ngushyira mu mazi y'amashanyarazi umuriro nguyu amakara noneho ufate uwushyire mu mazi y'amashanyarazi amazi y'amashanyarazi asasagutse
wumva nabi n'ibyo nakubwiye umuriro ukawushyira amazi y'amashanyarazi bigakora sirikwi nyine ayo mazi y'amashanyarazi ameze gute amazi y'amashanyarazi asatese none si icyo bita gaze metani ntacyo uzi ibyo ngibyo rero biri kujya kure none ufashe amazi uyamena mu mashanyarazi amazi ahubwo bari kuvuga ngo ufashe amazi uyanyuza mu mashanyarazi uyamena ukoze sirikwi kuko na Karine ashobora kumva ko bagiye kumutwara umugabo n'imitungo akahita afata umwanzuro wo kwica Gakire umva ikigoryi Karine buriya nubwo ari umugome ntabwo yajya gufata nyine yajya kwishyiraho umutwaro ni ukuri narakosheje pe nakoze amabi menshi nshutswe na mama yego wenda bavuga ngo nari mukuru ntabwo nari igitambambuga ariko rwose kwigobotora ingoyi ya mama byari byarananiye ibyo yakoze byose nyine byinshi nari mbizi n'ibindi naje kumenya nyuma ntari nzi ariko se koko sinkwiye imbabazi niba wari ubizi birasa wambabariye koko mbese ibyo mwakoraga byose wumvaga ko nzakomeza nkameranya Latifa Imana yanjye nta munsi n'umwe yigeze intererana Imana yanjye yambaye hafi igihe cyose mwaramemukiye cyane birasa ndakumva ni ukuri ndabyumva pe n'ibyo twakunyujijemo ndabyumva nk'umuntu mwaramumbeje akazi kanjye karapfuye bizinesi zanjye zarahombye ndatekereza igihe cyose ngiye kumara ndi hano umurwayi umva icyo gihombo ntabwo nabona Latifa Imana yo mu ijuru yonyine izabibiture njye nk'umwana w'umuntu ntabwo nakifuje kukubona nicaye imbere isura yanjye iteganye n'iyawe sana ukuri ndakwigiza mbabazi muranoneka uri kunoneka ni wewe wamvunnye ukuguru buriya birasa ko byose ni ukuri ko ari mama wabinshyizemo wambabariye ko se n'icyo umuntu akora kidashobora kubabarirwa kuri iyi si koko ufata umuhini umutima wawe n'ubwenge bwawe n'imbaraga zawe zose kugura birasa ni ukuri ndakwinginze mbabarira ndakubabariye kandi narakubabariye Lati narakubabariye rwose narakubabariye ariko hari umugabo w'umuhanga cyane ariko narakubabariye ntabwo nakirirwa nanabikubwira ariko ukwiye kwiga kandi narabikubwiye ntanabikubwiye na n'ubu ndacyabikubwira ukwiye kwiga
ukajya mu ishuri kwiga, ukajya mu igororero bakakugorora umutima, bakakugorora ubwonko, ukicara ukitekerezaho ukavuga uti yo mana naribeshye, iyo ntaza guhemukira Birasa, iyo ntaza kumva amagambo ya mama, iyo ntaza. Wicare wicuze, witekerezeho, ibiro bishire, urya ikigori, wumva uburyo kubaho. Mana birasabye kunjyana muri gereza. Buretse utanoneka, buretse wumva uburyo kubaho uri umukene bibabaza. Eguka nkubwire undebe. Birasabye kumfungisha koko. Birasa wambabariye koko, wangiriye impuhwe Birasa, ni ukuri ndakwinjiza mbaho. Ndekura, rekera inyuma. Nibyo koko, nibyo koko, abantu bose bafite imitima mibi bari bakwiye kujya bababazwa, bagakubitwa, bagatotezwa, ariko ntabwo ari cyo gisubizo cyiza. Igisubizo cyiza ni ukureka umuntu nk'uyu nguyu akabaho kubona wishimye, ariko nta kintu na kimwe yabihindura. Wababaye kwifata ngagiye gufata ngo nyine ngo yice ngo gakire, amuhora ngo ni ibiki ntabwo yamwica, kandi urumva ko afite n'umwana we, ntabwo yasiga umwana we. Akora ikigoryi ari wowe, ariko urumva ko yafunga inshuro ebyiri. Ko hari ikintu utazi, ibyo byo kuvuga ngo ngafite umwana, none se ukuri ikigoryi impamvu atamenye Birasa umwana we, urumva rero imba baramufungiye ahantu, akubye kujya kumufunga nanone bwa kabiri ntabwo yabyemera, nubwo naza ahari. Ako rero nawe ujye ugerageza mu gihe uri kumva inkuru wumva itangiriro n'iherezo shaho, kuko nabyumvishe igice niho ubera injiji. Nabwira ngo ubwenge bwawe ntiburuzura n'ikoboyi. Ziba wa kigoryi uranye n'ubundi kukubwira ngo ntago nashyize umuriro mu mazi, nako amazi mu muriro. Oya, ntago nashyize amazi muri sirikwi. Ubwo urumva rero ibintu nakoze nibyo byo kumubwira ko iriya ndaya yaboze yashaje igiye kumutwara umugabo. kubona indaya y'umurangi igiye gutwara umugabo, umugore mwiza ashaje, umugore w'igikundiro, ufite urugo rwari rutuje, noneho umukire nubwo bakubitaga inkunja ko babanye neza. Birandaza ko wagira ngo wayikubise ponseze ku isura. Urabibonye nawe imeze ngo cyane rwose, kuko hari ukuntu abavuga ukabona amagambo arasiganwa n'umuntu. Nawe biteye bite? Ni mubi weshanye mubi ku cyumweru. Rero twigendere. Ku cyumweru ni habise. Kandi barahise ku cyumweru. Ngo ni habigiye ku cyumweru nayo kubera ko birirwa hano. Nubona ko ukora amakosa uvuga n'ubugamba. Ubwo rero dutegereze rero ibigiye kuba. Wajye mu kazi kawe nanjye mu kazi kawe. Tuzawuzimya. Njye mfite ukuntu nzawuzimya. Ndaje muri kimwe ngiye kugukorera. Yewe mimi niko matiti. Ndaje muri kimwe ngiye kuzayimukora mva uriya mugabo afite wo kwica ngo mabuja wacu uzagenda uyoyoke no kunyica abibure. Njye ndaje mwereke wowe ahubwo nyine afite mu gakino turi babiri mwereke ujye kujya se ari cyo azikurema ko abantu bica abana demye azikurema byari byo nta kigo ngo kigiye kwica yica ndetse yakajya muri wese ariko nta mukobwa baramuremye baramubumbye siko wagira ngo amagambo avuga arayarangura. Ugitagaza icyo ugomba kumenya cyo nuko uzanyirukanisha wa mukobwa we tugera hariya dufite umugambi ukawuhindura ukaza n'ibyawe. Utajya kuryama kandi mbona bwije. Nuko nabonaga umwana asinziriye nawe nkabona urakicaye hano. Wangiwe nta kibazo. Kubera ko ngewe ubu ngubu nshobora no kujya kuryama ibitutsi nkabibona. Ese kubera iki ko mbona amasaha akuze wagiye ukaba uryamye nawe? Rwose si ukuvuga ngo ntabwo mubeshye, ariko umwari atari muri iyi nzu ntabwo nkeka ko kiriya cyumba nakiryama mu masinziro. Icyakoza wenda kereka niwemera kuza ukajya kundaza. Uje kundaza bwo ukandara iruhande ukuri kw'Imana nasinzira. Ibyo numva bishoboka koko. Si ibintu bisanzwe se. Oya. Uraryama
imbere kenda nigira inyuma. ibyo bintu ntabwo bibaho nta nubwo binashoboka kandi. Kubera iki? njye nkajya mu cyumba cy'umugore wawe nkaryama urumva ibyo bintu bishoboka? Ariko umugore wanjye ntawe uhari. oya ntabwo bishoboka ibyo bintu, oya pe sinanabikora. wowe genda uryame nta kibazo pe, nta kintu uri bube. Ubu urimo uratekereza ngo iki kigabo tugiye mu buriri cyahita kimfata ku ngufu, cyahita kigurira ibintu nyine ntabiteguye. Humura, ntugire ikibazo rwose mama rwe. karame nakubeshye nkikubona umunsi wa mbere sinzi impamvu nahise niyumvisha ko nahise numva umutima wanjye ukwakiriye nk'umuvandimwe. Nahise numva nyine hari ukuntu nyine uhura n'umuntu ukumva amaraso, ukumva umuntu ukavuga se uyu muntu kuki numva mufitiye ubwuzu n'urukundo, kuki numva mufitiye ibo ne kumumagaje itabona ubaye iki? Numvaga ngushaka kandi nkumva nyine ntari burindire igihe uzigarurira, ndavuga ngo n'ubundi nsanzwe guhamagara ukanyitaba, reka ngo uhamagare. warwaye se? Bisa nkabyo ariko si cyane. uteze yombi Toni, karame mu myaka tumaranye uri wabona narakaye? Wenda ari ikintu cyandakaje ariko nyine ukabona ko narakaye. nabi umunsi wamenye ko umwana wawe Hariya ntabwo nari narakaye, nari nababaye. Ubundi umuntu atandukanye uburakari n'umubabaro. utangiye kuntera ubwoba se? Kubera yuko reka maze gusobanurira ibi bintu. Umuntu warakaye ashobora gukora ikintu kibi atateguye. Umuntu wababaye ashobora kumenya kurinda umujinya we ntakore ikintu kibi, kuko umubabaro ntabwo gusunikira mu kurakara, ahubwo uburakari ubushaka kuwukoresha ikintu kiri butume ubabara. none se kuri kuntera ubwoba Kandi nanjye ndi kugira ngo ubaze Gakire yakwibye mwatandukanye ahubwo ntabwo Gakire yanyibye, ahubwo banyibye Gakire. ninde wakwibye Gakire? mumbwire tumufatanye. Ese Toni, nk'iyo umugore ari kumwe mu cyumba n'umugabo utari uwe, aba ari gutekereza iki? Buriya ushyizeho mu nyurabwenge, nk'iyo umugore ari mu cyumba n'umugabo utari uwe bambaye ubusa bombi aba ari gutekereza iki? ngo wabona bavanye koga nyine cyangwa se ukuntu ikiba cyabaye cyose, baba bavanye koga, baba bari kuganira, ikintu kiba cyatumye umwe yiyamburira imbere y'umugore utari uwe cyangwa umugabo utari uwe, abatekereza iki? aba ari gusambana. ese ubwo nubyumva? None se Toni, hari uwo wafashe se ubundi? uri mugore ki utinyuka gusambana n'umugabo w'inshuti ye? rero rwose si uko kubeshya. simbikubwirira. wembwira nta kibazo, nta kibazo kirimo ni uko rero ubugabo bwanjye ntabwo bukora. bivuze ngo rero kurarana nawe mu buriri wifate nk'aho dufite ibitsina bimwe. kuki ko nta kintu nagutwara pe. ese impamvu udashaka kwiraza nyine ni iyi? ntabwo nakubeshya, kiriya cyumba iyo nkirayemo nkakiraramo njyenyine, kuko byarabaye iminsi ishize umwari atari hano, buri minota 5 naricuraga.
sinjya nsinzira, ariko iyo nzi ko kiriya cyumba nyiranyemo n'undi muntu ndaryama ngasinzira. Rero niba wumva ufitiye impuhwe wumva ko wakifuje ko njya mu cyumba nkaryama ngasinzira, ngwino tugende uryame iruhande, kandi do ni ukuri do ibyo nkubwira ntabwo nakubeshya pe, ndakubwiza ukuri, njye birasa sinjya mbeshya, kandi burajya ubona gutya ndi inyangamugayo, ubugabo bwanjye ntibukora pe. Ibyo nkubwira ni ukuri, ni ikibazo maranye iminsi, ni ikibazo maranye igihe, kandi ubyumve nk'ukuri. Ntutabyemera ngo ndakomeza niryamire hano nyine ntabwo ntabwo warara muri salo, ahubwo ndafata agatebe kamwe ntera imbere y'igitanda, nta kibazo wowe uryame, njye ntacyo ndarara nicayeho, ariko mbona wagiye kuryama nta kibazo. ibyo byo urabyemeye? Icyo ndabikora ntacyo, ariko ku buriri bwawe umwari ntabwo naburyamaho. hasi nyine nabyo urakoze. Ndahaguruka tugende. Ndahaguruka. ampurisi mu nzu y'umugore cyangwa mu nzu y'iyo nshuti. ariko kari igihe wahereye uvuga ibyo bintu duca ku ruhande ugenda ujya hirya ni igihe washaka kuvuga. ariko uri kubona ndi kuvuga akajwi gatuje. wowe Tony, wowe na Gakire mu cyumba cya Karine ukumva uratuje, nyuma yo kuba narafashe amafaranga yanjye nkaguha ngo ubone igishoro ubashe kubaka inzu yawe uve mu bukode muri Kigali, nyuma yo kuba waratwise ukagera kuri level yo gutekereza kuba wakuramo inda, nkakubwira nti nta kibazo byara nzagufasha, kandi byose nkabikora, urarebye ubona ikintu ukwiriye kumpemba ari ukutwara Gakire. ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru, wizana Imana mu bibazo by'uburayi. ntabwo ari byo nanabihagararaho. ndakubwiye Tony, ariko kari ubigiye tumaranye, reba imyaka tumaranye hafi irenga 15, ubwo urumva ubu ngubu nshaje aribwo najya kwirirwa ndyamana n'umugabo wawe. ese ubundi ibyo bintu wabikuye? ushobora no kuba waratangiye kuryamana nawe ukiri inkumi ukaba usazanye uburayi, kandi cyaba ari ikibazo gukurira mu bibazo. ese ubundi reka nkubaze, nyuma yo gutwara inda itagira umugabo uzwi warakomeje ubamo indaya tu, birangira ubaye indaya y'indaramazenga ku buryo iha kurara mu byumba by'abagore b'abandi. rero noneho reka mbanze nkwibwirire, abakozi banjye mwafashe nk'ibigoryi, ibicucu bidatekereza bivuga ibyo bibonye, babafashe video. uracyahakana? Ndahakana. ni ukuri kw'Imana sinabikora ibyo bintu, ni ukuri kw'Imana barambeshyera, ibyo bintu sinabigukora rwose. kari ndebera, waranyubakiye, wanyitayeho, ubwo ko nabigukora koko. nabonye amarira menshi, ay'abantu, ay'abana, ay'ifi ndetse n'ay'ingona. ubwo rero umva nkubwire, babarira ni ukuri ntabwo nabikoze, babarira ndakwinginze. ubundi njye reka nkubwire mu buzima bwawe. ariko si ugura n'uri buryama aho ukabishobora koko wakiryamiye n'ubundi ko nta kintu uri kumutware. Ndaryama hano. Ndaryama hano. humura nta n'ubundi bugukoreho rwose. yego ko wowe ubwo uryama. yego wenda nkoze amakosa kukuzana mu cyumba cyawe umwari, ndakosheje pe. ikibazo rero unkize mu kindi kizaba, sinzi ko ndi bushobore gusinzira wicaye. ndasinzira nuko ahantu naraye ni henshi, naraye gutya inshuro nyinshi, rero ubwo ngubwo ngiye gusinzira rwose ndasinzira rwose. harya nyibwirira, ubushize duhura
barambwiye ngo wabaye mu muhanda ngo buriya kera ukiri mutoya ngo nkoga zakore ngo ibimenyane by'abana baba mu muhanda. Ni irihe banga wakoresheje kugira ngo biriya bihe waciyemo bive? Yewe ni birebire. Ntabwo nabikubwira ngo mbirangize. Nta kibazo, wenda wambwira muri makeya. Byibura nubwo wakongera ugasa nkaho umwiriramo ku buzima waciyemo, byanshimisha. Kubera ko iyo umuntu ari kumbwira ubuzima yaciyemo biranyubaka cyane. Herewe ubwo se uri kurira iki? Kuri barambeshyera ntabwo ibyo bintu nabigukora kandi nabigusobanuriye kenshi. Sinzi uburyo ushaka Mati wowe cyangwa ukundira rwose uririmba ngo kiragutabara nkaho ngaho wari uhahagaze wowe uri kumviriza iki? mbese ko numvaga barwana mvuga mu Rwanda bamurika nzimba cyazwa aho ngaho kandi ntutume mvuga amagambo menshi ko nta mwanya mfite. Uyu mugore akorana iki n'agakire? uyu mugore n'agakire bararyamana. ako Mati bo bayute. Toni Wenda warambonye? mbabarira umbwire ikintu ntagukoreye. Warambonye wowe? Uyu mwana w'umukobwa urabizi amatiku agira. Cyakora koko babivuze ukuri. Indiri mu urwango yiha amatika aruka amaraso. Niki wowe ntagukoreye? Ntacyo ni ukuri. Ariko barambeshye. Ariko Sinshobora gukora iryo kosa wowe ucana inyuma. Nk'ubu iyo wicaye imbere y'inshuti yawe bakakubwira ko uryamana n'umugabo abandi ukomeza ukabihakana kandi ubizi neza ko ubikora. Ejo bundi Karine yaragiye mabuja wanjye yaragiye ko wajyaga mu cyumba ukajya wambara n'isume yiwe ukanambwira ngo nimba tekera cyane. Tanzo ku kwazi wanjye Esiri wabonye natuje ugira ngo nacecetse. Ufite gahunda yo urashaka kunyicira umukozi? Ufite na gahunda yo kuzana imyenda ngo mubane. Erega muratinyuka murabafata murabirukana. Mwumvaga nta bwoba mufite? Mwe mwirukana abakozi mutangaje. Esiri cyakora mana yagasana. Toni urantunguye cyane ntabwo nari nzi ko abagore ari iyo nyiturano muhereza abagenzi banyu. Narakugaburiye narakwambitse ariko wabonye bidahagije wumva ko ugomba kurenzaho umugabo wanjye ku bintu byose nagukoreye. Ariko urumva ibyo bintu nabikora koko? Ese ubundi ubwo ngubwo uwaguha agakireda watuza ukareka kuba inkirabuhere? Kari wahise kunkomerera. Toni uzi n'ibindi ntaza gukora ikidakorwa. Maburatse gasohoka muri none. Ntaza gukora ikidakorwa. Toni kuva uyu munsi ubucuti nari mfitanye nawe burangire. Kari ntabwo wabikora. Ntuzongere kumpamagara sinzaguhamagara. Azarire sanga amaraso. Ntuzazi wanjye nanjye sinza. Windebera umukozi nabi umva windebera umukozi nabi. Toni haguruka ugenda. Ntabwo nagenda utambabariye. Ntabwo nagenda utumvise ko ndi kukubwiza ukuri. Mati bari impamvu ari kuvuga ibyo byose nuko bari bamwirukanye. Okay. Mu cyubahiro nkugomba nk'inshuti yanjye haguruka ugenda. Nagakinshuti yanjye. Toni nakomeje kukubwira nica. Sigira bavugira ngo usohoke. Ihangane usohoke. Irigana n'isoni bagira gutya n'uburyo. Babarira garimba bari. Sohoka. Ariko si ukumbwira ngo nagiye mu muhanda mfite imyaka ine, wenda hari abantu ubuzima naciyemo gutya na gutya nza kubyara gutya, urumva ari byo bintu bigoraniye koko? ngaho basi nyuriramo muri makeya. Ese ni iki cyabaye kugira ngo wisange uri kumwe n'umwana? Ese papa wari he? Nanjye niko nibonye. Nyine nakuze uko papa nta muntu n'umwe mbona. Ubyara ute? Nafashwe ku ngufu.
nafashwe ku ngufu umuntu wabikoze se ntabwo bigeze bamufunga kubera icyo utagiye kumurega ngo bamufunge ntabwo muzi amarwe ihangane Imana irakuzi sibyo kandi uko igenda idutabara niko nawe izagutabara sibyo ntabwo uzigera wicuza umunsi wa mbere ikirenge cyawe cyinjira muri iki gipangu sibyo nzakuba hafi nzagufasha bishoboka byose kandi ibintu ndakubwiye usangirira ibanga sibyo birasa naho ikintu na kimwe zose ukaba ujya kwiryamira igendere wemeye kurara wenyine igendere nta kibazo nsaba wakoze ibiryo nariye ntibigiye kunguraho banduraguza amacupa ariko reka nkubaze nk'uburenga biriya bigambo mubwira Karine ni ibiki mugira ubwenge mwebwe koko bigenze dore bite uko areba barakubise se kubitwa n'inkuba cyamaye Karine ugakubitwa ukaba uvuga ngo njye nashunyeho uri umugome uri umutindi ariko nka buriya nk'ibyo mwabwiye Karine byabamariye iki namuca inyuma se warabonye wiki niba namuca inyuma ndanamaze dore uko gasa urabyemeye ndana n'isoni hano urakana ko n'ukuntu mwangambaniye mwabigome uzi ko yicaye imbere ya mawuje agahakana buriya rero ukavuze ko uri ingona kutamamagaye ngo nze ndebe icyo kirori nashatse kuguhamagara rero kuko ruri hara mu gipangu ruguririya ndavuga ati suba ijwi irakugera ko mabuje yararakaye ubwo rero filime mwayikinye mbere ubu ugiye gukina iya kabiri muyinyinaho n'ibintu muhore tutabeshye. ubu rero mwarambuze ngo tutabeshye ntabwo muciye inyuma. muzi ngo muntandukanyije na Karine hari ikintu ni utazi umunsi umwe ntabwo muzamenya aho twiyungiye hari ikintu utazi umunsi wa mbere uryamana na Gakire twagiye tukumva amajwi ariko se mwarambonye ariko ayo majwi urayibuka narayumvaga neza ku kibazo twari dufite twabuze telefone warambonye ibiri kodinga mwarambonye ntabwo twakubonye ujya ntabwo twakubonye ubyutse tunakubona winjira bivuga umuriya mu maso ntabwo twakubonye wibeshye dore atamuhamagara uzi n'ikindi oya ikiko yanze gutaha ngashaka kudukubitira iwacu aje ngo kudukubita aradukubitse da byagenze bite mubaze kutuja kudukubitira iwacu mbese bite ko muri guhangana n'abakozi ibikosi byagiye Karine ngo ngiye naryamanye nawe byaramfashe mwabivuze mwavuze ngo naryamanye na Tuni koko ariko kandi no fire hand wavuze mu cyo ngo naryamanye na Tuni je ntago nabivuze nge nsanze ntibera nshaka ahubwo muwe mu buzima muratinya ukavuga amagambo bararyamanye oya wirira oya beshavura Imana irakoze wanyuze mu buzima bubabaje Imana irakoze